Kera habayeho inkende yari ituye ku nkombe z'uruzi. Iyo nkende yiberaga rwose mu giti cy'inkeri cyari hafi y'uruzi, ikaba yari itunzwe no kurya inkeri z'icyo giti. Yabagaho ubuzima bwuzuye umunezero kubera uburyo icyo giti cyeraga imbuto ziryoshye cyane. Igihe kimwe rero, ingona yari ishonje, yakomeje kuzerera mu ruzi ishakisha icyo kurya, iza kugera ahandi inkende iba. Ihageze ibona imbuto z'inkeri zaguye hasi, itangira kuziryaho yumva ziraryoshye. Irebye hejuru mu giti ibona inkende. Inkende ihita yitanguranwa irayibaza iti: "Wa ngona we, urashaka iki hano?" Ingona iti: "Ndashonje cyane, nakomeje kuzerera muri aya mazi nshakisha icyo kurya, niko guhingukira hano." Inkende iti: "Ngahakira izi nkeri wirire." Ingona irarya, yumva inkeri ziraryoshye cyane, ndetse yumva ziraryoshye kurusha za zindi yari yatoraguye. Ingona yarariye irahaga, irangije ishimira inkende. Kuva uwo munsi biba inshuti zikomeye, ku buryo ingona yakomeje gusura inkende hafi ya cya giti, bikaganira amasaha agashira. Umunsi umwe inkende yabajije ingona niba ifite umugore. Ingona iti: "Yego rwose, ndamufite." Inkende iti: "Ngaho akira izi nkeri uzishyire umugore wawe, namara kuzirya uzamubaze ukuntu zimeze." Ingona yashyiriye umugore wayo inkeri. Umugore ati: "Uzikuye he se kandi?" Ingona iti: "Nazihawe n'inshuti yanjye, nibyo biryo byayo rwose ubuzima bwose." Umugore w'ingona yariyeho yumva ziraryoshye bidasanzwe. Umugore w'ingona amaze guhembuka inkeri yohererejwe n'inkende, yahise agira igitekerezo akigeza ku mugabo we. Ni igitekerezo cyagiraga kiti: "Niba inkeri ziryoshye gutya, ubwo inkende yaziriye ubuzima bwayo bwose yo yaba iryoshye bingana iki? Noneho tekereza umutima w'iyo nkende, Umutima waba urenze, noneho niyo nyama banze naba ndiye irenze kuri iyi si. Eh? Niba inkeri ziryoshye bene kano kageni, ubwo umutima w'iyo nkende yaziriye ubuzima bwayo bwose waba uryoshye bingana iki?" Ingona y'ingore yagize amatsiko menshi yo kurya umutima w'inkende ngo yumve ukuntu waba urryoshyemo. Igitekerezo imaze kukigeza ku mugabo wayo, ingona y'ingabo yaravuze iti: "Sigaho rwose, iriya nkende ni inshuti yanjye, ntabwo nakwemera kuyirya pe." Ingona y'ingore itangira kurira amarira y'ingona iti: "Rwose nunzanira iyo nkende nkayirya, cyaba ari cyo kintu cyiza unkoreye mu buzima. Nta kindi kintu nzongera kugusaba mu buzima rwose, ndashaka umutima w'inkende." Ingona y'ingabo yabonye ingore yasisiye, ibona nta kundi yabigenza, yiyemeza kugambanira inshuti yayo kubera ko umugore wayo yashakaga kurya umutima w'inkende. Irangije iribaza iti: "Ubu se nzabinyuza mu zihe nzira koko? Ubu inshuti yanjye nzayibwira ngo iki?" Ingore ihita izana ikindi gitekerezo.